Imana y'amahoro, Mana iz'ubwenge, Mana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo, tugushimiye ineza yawe. Dufashe umwanya wo gusenga, twagiye tukona mu mirimo itandukanye, mu mibereho twarakubonye, ku bwa kavukire turakubona, iyo dutuye turakubona. Niyo mpamvu natwe twongeye kugushimira mu mpande enye zigize igihugu cy'u Rwanda, mu mpande enye zigize iyi si. Ibyaremwe byose biravuga ngo urera, bamarayika baravuga ngo urera. Mana yacu turagushimiye, Mana ireba kure, Mana ivuga ijambo, iryo jambo rigacengera rikarenga imipaka, rikarenga imisozi n'udusozi, rikarenga imipaka rigafata mu bindi bihugu. Turagutumiye rero kugira ngo muri uyu mwanya fata umwanya wa mbere muri iri teraniro, abari wowe uryiyoborera, nabari njyewe kuko ndi imbere yawe, ntacyo ndico, ntacyo mfite cyo kuvuga, ariko uri Imana idusobanukiwe. Urakoze urakarama, turagushimiye kubyumvise kandi umanukiye kubikora. Ngaho umwuka wera yikorere muri uyu mwanya, ni mu izina rya Yesu, amen. Uyu mwanya dushimiye Imana, duhagaze muri uyu mwanya mu gihugu cy'u Rwanda, dushimye Imana ko Imana igira neza. Twarayibonye, tuyibona mu buryo bugiye butandukanye, tugenda tubona imirimo y'Imana. Reka mbere y'uko twinjira mu ijambo tubanze tuvuge ku mirimo y'Imana. Mu kwa kavukire twavutse turi abana batatu, ariko muri abo bana batatu ni njyewe warimwo mukuru, ariko wite ugira neza. Niyo mpamvu nanjye nzakuba hafi, nibiba ngombwa yenda nzazire kugukorera. Muri abo bana batatu ni njye wari umwana urimo mukuru, ariko nubwo ari njye wari urimo mukuru, mama yapfuye turi abana batoya. Uwa gatatu yapfuye amaze icyumweru avutse, nacyo kitari cyarangira neza, ariko twabonye Imana muri iyo minsi yo kubaho kwacu. Imana yagiye ikora ibyayo. Burya hari igihe umuntu aba mu bintu by'Imana atari yabisobanukirwa cyangwa atari yinjira mu bihe byo kubana n'Imana neza. Nari umwana mutoya, ubwo ninjye wari urimo mukuru. Nitwigeze tuba mu buzima bwigeze butunezeza cyane ko twebwe twatonzwe n'inkondo z'ibijumba, ariko izo nkondo z'ibijumba nubwo ari bwo zadutunze bwose, twabayeho izo nkondo z'ibijumba arizo zidutunze. Ntabwo abanyarwanda bo murabizi baba bagira imirima bahingamo, ntabwo twe twagiraga umurima duhingamo kubera ubwo buzima twari duhagazemo. Dufite umubyeyi, ariko turashima Imana yuko twabubayemo bikemera. Izo nkondo z'ibijumba twacungagaho, barangije gutoragura guhinga, tugasubira inyuma tugenda dutoragura za mijumberi, dukuraho za nkondo. Ibijumba bagiye bakuraho, barangiza bakajugunya imijumbajumba. Muri icyo gihe ubwo buzima tububamo, twabubayemo dufite imiryango yari ihari kandi ubona ko ari imiryango ikomeye. Ariko nubwo ari imiryango ikomeye, ndagira ngo nangarize abantu bagiye kumva iki kiganiro, tugiye kuganira muri uyu mwanya. Ndagira ngo mbatangarize yuko Imana y'amahoro ikora uko ishaka. N'ubwo buzima twabayemo, twatunzwe n'inkondo z'ibijumba, dutungwa n'ibishishwa by'imineke, ariko ubu niho njya mbasha kugenda nitegereza ngo ngende ndebe ko byibuze ibyo bishishwa by'imineke, byibuze ibyo bijumba, izo nkondo hari aho nabibona,
ibyo bishishwa by'imineke hari aho nabibona. Hanyuma ariko uwitugira neza muri ubwo buzima ndimo ndababwira ku mirimo y'Imana, ni ukuvuga ngo naho nyibibona, ariko mumbabarire, icyo cyari igihe cyanjye cyo kugira ngo bintunge nzabone uburyo mvuga mu Imana neza. Haleluya! Rero mw'icyo gihe twabonye imirimo y'Imana. Nari mfite murumuna wanjye cyokoza ibyo tuvuga ngo Imana igira neza. Imana ishimwe yuko uko byagenda kose icyo Imana yanditse ku muntu iba yaracyanditse. Imana yari izi ko igomba kudutungira muri ubwo buzima, kandi yari ibizi neza yuko tuzabaho. Nyamara ndagira ngo mbabwire ngo gukora kw'Imana, Imana iyo ifiteho umuntu umugambi wayo ntabwo ubasha kuba waburizwamo, ahubwo umugambi w'Imana ukurikirana wa muntu yazigamye. Mana yaranzigamye, ndetse n'abo barumuna banjye irabazigama, sibye kumwe muri bo adakijijwe, ariko nubwo adakijijwe dufite icyizere. Uwo murumuna wanjye turashima Imana, Imana ijya ibigenza neza. Hanyuma rero tunezerewe Imana, nari ndimo kugira ngo tubashe kuza kwinjira mu ijambo tubanjije kuganira kuntu ubona umuntu agenda ariko utazi ubuzima yabayemo, utazi ubuzima yakuriyemo, utazi ubuzima yanyuzemo. Mu zo nzira zose harimo inzira y'Imana. Imana y'amahoro itugirire neza, Imana y'amahoro itugirire neza. Ndagira ngo rero twinjire mu mwanya, ariko abantu musobanukiwe umuntu uwo ari we, mbasha kugira ngo mbere yuko nambutsa ijambo cyangwa tuganire ku ijambo, rega tugomba kuriganiraho. Ijambo niryo ryaturemye, ijambo niryo ryaturemye. Imana yaravuze ngo habeho, umuntu arangije abaho. Sibye kugira neza kw'Imana, sibye kuvuga Imana, ahantu Imana ikura buri muntu wese wamushyira muri uyu mwanya yagira icyo avuga, kuko umuntu wese afite ubuzima Imana yamunyujijemo. Imana ishimwe. Hanyuma ubwo buzima tububamo ndashima Imana. Damascene, Imana igihe umugisha, ni umugabo twari duturanye, yari afite ibikoni, twajyaga tujyayo nijoro, twamara kugerayo twarangiza, haleluya, hari ibintu bijya birenga abantu, kubyiyumanganya ntibikunde, bikaba ngombwa yuko umuntu abivuga, haleluya, kuko ari bifasha abantu. Damascene, Imana ijya umugisha, twirwaga tugenda mu mihanda, twarangiza twari dufite umubyeyi twaramutinyaga. Igihe ubona umuntu ukabona umutinya, twari dufite ihahamuka mu mutima. Burya nubwo abantu bagenda, ariko baba bafite ibibyimba mu mutima. We umuntu agendana ikibyimba, akagenda afite uburemere bw'ikibazo. Sibye wowe n'Imana muba muziranye ku kibazo cyawe, nta wundi muntu muba mukiziranyeho. Hanyuma uwo Damascene, Imana ijya imuha umugisha, Imana ijya imugirira neza. Yari afite igikoni, twajyagayo, twamara kugerayo tukacyinjiramo, twamara kucyinjiramo tukagikingura. Igihe kimwe rero tuzinjiremo dusangemo bya bijumba basigagamo, turangije tugezeyo turabibura, babijyanye mu nzu. Noneho igihe kimwe babyanigaga ku gatanda tukinjira, ariko Imana ishimwe yamurinze, yari yaramuramye kugira ngo idushakire imibereho y'ubuzima tuzabamo. Twarangiza twakwinjiramo tukabirya. Igihe kimwe barangije tubona kwa kubirya ntibikirimo, ariko rero uko byagenze kose turabishimira Imana. Nk'ubwo buzima Imana yabuturindiyemo, igihe kimwe turangije dusanga bashizeho urugi. Hari igihe umuntu aba mu buzima rwa rugi barushizeho, nyamara rero mw'ubwo buzima bari barushyizemo, tugiye turasunika biremera, twinjira muri cya gikoni. Twajya dufata isafuriya tukubika hejuru y'umuriro, kuko bacanagamo ibikori
kugira ngo umuriro utagurumana bigasakuza, ariko byari iby'ubusa n'ubundi bari bubimenye. Igihe cyaje kugera rero, ya Mana igira neza irangije idutungira muri ubwo buzima, ariko turashima Imana. Hanyuma rero tugiye kuganira, turacyafite byinshi byo kuvuga, ntago umuntu yabivuga ngo azabirangize, ariko niko umuntu azajya agenda abona umwanya tugenda tuganira ku mirimo y'Imana. Hanyuma rero ubwo buzima tububamo, twagendaga mu mihanda, twararaga mu mashamba, mbese twararaga mu bihuru. Sinzibagirwa turara mu mazi, imvura irimo iragwa, mazi aza ari menshi, ariko Imana irangije iturindira muri ubwo buzima, nuko ari dufite umugambi. Haleluya. Hanyuma rero reka twinjire mu ijambo tugiye kwinjiramo, ifite intego ivuga ngo kuyoborwa n'Imana. Y'umuntu yumviye umwuka wera, umwuka wera w'Imana ukorera muri we, Imana imurindira mu byago no mu makuba. Imana ishimwe. Tugiye gusoma, tugiye kuganira ku ijambo ry'Uwiteka. Ijambo riravuga ngo ni igitabo cy'Abami, ni ibice 20, Abami n'Abambere, harimo ingingo nkuru z'amagambo, ariko reka tuganire. Ingingo nkuru y'amagambo iravuga ngo umuhanuzi ahanurira Ahabu kunesha. Imana ishimwe. Hanyuma ku murongo waho, tugiye kuganira ku murongo waho wa 18 tugeze kuri 22. Hari amagambo avuze ngo, aravuga ati niba bazanywe n'amahoro mubafate mpiri, niba bazanywe no kurwana nabwo mubafate mpiri. Nuko babagaragu b'abatware b'intebe n'ingabo zibakurikiye bava mu murwa baratera, umuntu wese muri bo yica umubisha we. Abisirayeli barahunga, Abisirayeli barabirukankana, maze bene Hadadi umwami w'i Siriya yinangurira ku ifarashi hamwe n'abagendera ku mafarashi, babandi arabakurikira, arabakira. Nuko umwami w'Abisirayeli nawe arasohoka, atera abagendera ku mafarashi n'amagare, yica Abisirayeli, yica Abasiriya benshi cyane. Hanyuma umuhanuzi araza asanga umwami w'Abisirayeli, aramubwira ati genda wikomeze, witegure, umenye yuko uzabigenza, kuko mu mwaka utaha umwami w'i Siriya azongera kugutera. Aleluya. Aya magambo tugiye kuganiraho, uyu mwami w'Abisiriya w'Abisirayeli, aleluya, Mana ishimwe. Mwami w'Abisirayeli yari afite umwuka wera, umwuka wera arakorera muri we. Mana yagurutsa umukozi w'Imana, rangije aragenda aramubwira amagambo akomeye. Aleluya, haleluya. Mana nishimwe. Amubwira ukuntu bimeze, aramubwira ati aleluya, ndashima Imana yuko mu rugamba abatangiza urugamba bajya barurwamo, uwabaye maso akinginga Imana ijya imutabara no mu byago. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Ngo arangije avuga ayo magambo akomeye, rangije kumusanga, ngo aramubwira ati wowe urugamba rurakomeye, ariko nubwo rukomeye abo bantu baje kugutera, ngo nawe agira iyerekwa. Buriya ari abantu bajya bagendana iyerekwa. Imana ishimwe. Buriya iyo umuntu afite iyerekwa
hari ibintu bitamuvana mu mwanya. Iyo umuntu afite iyerekwa, magambo ntamukura mu mwanya. Iyo umuntu afite iyerekwa, haleluya, iyo umuntu afite iyerekwa abana n'Imana mu gihe cyose. Ntabwo umuntu abana n'Imana kubera ko anezerewe, ntabwo umuntu abana n'Imana kubera ko ameze neza, ntabwo umuntu abana n'Imana kubera ko afite imiryango ikomeye, ntabwo umuntu abana n'Imana kubera yuko afite amafaranga, ahubwo umuntu abana n'Imana mu bihe byose by'ubuzima bwe. Ngo arangije aravuga ati niba bazanywe n'intambara mubafate miri, niba bazanywe no kurwana nabwo mubafate miri. Mana ishimwe, turashimira Imana ijya imenyesha umuntu amakuru, aleluya, kandi aya makuru umuntu uyibitseho. Bivuze ngo no mu ntambara ararwana, bivuze ngo no mu byiza bivuze ngo no mu ntambara abakomeye ntatinya ibyago n'amakuba bimusoreyeho. Mana ishimwe. Ngo arangije avuga ati niba bazanywe n'amahoro mubafate miri, niba bazanywe no kurwana mubafate miri. Ngo arangije baramubwira bati, umuhanuzi abwira bati ntabwo ari aho birangiriye, haleluya, ahubwo ntabwo ari aho birangiriye. Komera uko byagenda kose, urwana urugamba, ugenda witegure, kuko umwaka uzaza bazongera bakagutera. Mana ishimwe. Ndagira ngo mbabwire ngo ibyaguteye, ibikurwanya, ibirwanya abanyarwanda, ibirwanya abantu bubashye Imana, ibyaguteye mu mwaka ushize, ibyaguteye muri uyu nguyu, ibyo urarwana nabyo, ibyo urimo, aleluya, nimwikomeze kuwiteka, arabahishurira amabanga, kuko umwaka utaha ibyabateye bizongera bikagaruka bikabatera. Tuvuge amina. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo naho byagaruka, iyo bije bisanga ufite amakuru, iyo bije bisanga ufite amakuru. Icyo dushimira Imana ni ukuri, Imana yanzigamye irakabyara abahungu n'abakobwa bo guhora imbere yayo, bahore bavuga ngo urera. Mana ishimwe. Ngo bimaze kurangira barahaguruka ati, muravuze ngo uko byagenda kose nizeye ko navuganye n'ishobora byose. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Uyu mwami yari afite amavuta. Uyu mwami, umuntu ufite amavuta, ibije byose bimugwa hejuru, ariko kuko afite amavuta, Imana yamwihereye amavuta, akamenya uko bigendamo, aleluya, kuko yumva byakomeye, akavuga ngo no mu byago nzaririmba ndi amahoro, naho hazi intambara nyinshi ndi amahoro. Mana ishimwe. Aravuga ati rero genda wikomeze, mu mwaka uzaza ibyaguteye bizongera bigaruke bigutere, ibyaguhize bizongera bigaruke biguhige, ahubwo ikomeze, kuko uyu mwaka ndabwira buri muntu wese wumvishe iki kiganiro, wumvishije iri jambo, yikomeze kuwiteka, atagize ibyo yishingikirizaho, kuko ibyamuteye mu mwaka ushize, kuko ibyamuteye mu myaka yatambutse, kuko ibimaze muri aya mezi tugezemo, ibimaze iyo mezi bigutera, ntabwo byigeze bihagarara, ahubwo ikomeze kuwiteka, kuko ibyaguhize n'ibyaguteye, byaguhize n'ibyaguteye bizongera bigaruka bigutere, ahubwo umva andi makuru mashya. Umwuka wera aje kukumenyesha amakuru y'uko uzarwana muri uriya mwaka winjiyemo, kubera yuko ibyaguteye ntabwo byigeze birekeraho, ahubwo biri kwiga izindi gahunda, biri kwiga uburyo byakongera kunyuramo. Ariko ni ngombwa yuko byiga n'umuntu wese arimo arasenga Imana, nayo igenda imumenyesha amakuru. Imana y'amahoro rero ibahereza umugisha. Twashimiraga Imana itugejeje hano ngaha,
kandi Imana y'amahoro buri muntu wese ufite amatwi niyumve iby'umwuka abwira amatorero. Erega Imana yacu idutegurira ejo hazaza, yarangiza ikongera ikatugarukaho. Imana y'amahoro rero igaruka ku banyarwanda bundi bushya, kugira ngo buri wese yumve icyo umwuka wera agambiriye. Kandi muri uyu mwaka umuntu wikomeza kuwiteka, umva ijambo rikomeye, azamenyesha abantu ibigiye kuba. Azakumenyesha amakuru akubwira ngo rero ca iburyo kuko ibumoso bahagose, ca ibumoso kuko iburyo bahagose. Haleluya! Imana ishimwe kandi Imana ibamera umugisha. Imana buri muntu wese imugire neza wumvishira ijambo. Imana y'amahoro ibakomereza amaboko, kandi ndimo ninginga Imana mu mutima kugira ngo Imana yongere isange abanyarwanda, Imana yongere ibanezeze, bongere buzure umwuka wera. Uyu mwami yatagira umwuka wera ntabwo yari kumvira ririya jambo, ariko kuko yari afite umwuka wera. Umva umuntu ufite umwuka wera, Imana ishimwe, yari afite umwuka wera arakomera. Aleluya! Umuntu yafite umwuka wera ntabwo oya abakomeye nibamuvana mu mwanya, amafaranga namuvana mu mwanya. Aleluya! Intambara nizimuvana mu mwanya, arahanze amaso kuwiteka akavuga ati uko byagenda kose Imana nkorera nzi ko ihari. Imana rero ibara amaso abayitegereje, ariko umuntu ufite mwuka wera ntabwo arya ruswa. Umuntu ufite mwuka wera ahora akomeye kandi ahora anezerewe n'Imana. Imana ibagirire neza.